We, kiriya gikobwa ndagicitse we. Ubwo rero uzi ngo urancitse. Nuko rero chérie, niyo mpamvu uri kureba mbagerageza kuzinduka, ariko hari ubwo wageze se ngo ube wakambuze? Bwa ndabizi neza ko Ay, munsi wikubise agashyi wabangutse. Oya, njye igihe cyose ngende murambangutse. Ah, wikubise agashyi ndagapfa. Ababa we. Sha. Uyu munsi wikanze ikira. Uyu munsi se? Uyu munsi erega kuko nari nagiye kwa Karori. Kuri ko ndabera ikirombe neza se nk'uwagikunze, humura ntabwo nakigwa ariko. Nanjye ntacyo nshaka, no hari kinini Ababa cyane. we. Ese Imbwa yara ko mbona cyacitse? Imbwa Ubundi se yaki ubundi se ibi ngibi bimaze iki? Imbwa yakirumye disi. Nese ibi ngibi bimara iki ubundi? Ibi ngibi se? Iki ngiki ni icyo wa musaza w'impande y'iwacu bita Gatanazi yansenye amayinka. Ah, mayi nka data, nese ko mbona byashwanyuje? Mana we. Kibi cyo Ah, kujyamo. bikatajyaho n'umuntu wibona ari kubona bimeze nk'iby'abantu bose. Nawe se umuntu buriya rero nibyo ndi kukubwira muri ino minsi. Segonda yo kuzagusura mu rugo. Urabeshya. Cyane. Ah, sha. Ha! Segonda yo kuzagusura mu rugo nibyo nakubwiraga ubundi. Nibyo ndi kukubwira. Mfite gahunda yo kuzagusura iwanyu ababyeyi bakabimenya cyose. Asha, ni byiza pe, nanjye nzakwitegura pe cyane. Yego se. Cyane rwose. Okay, ahubwo Tubizi ko ngukunda se? Ibyo bintu mba. Ewana, ndabizi ko unkunda cyane, byo nzaza kabisa. Ah, hi baby. Urambaza iki? Imbere. Makanya bite se? Nakubwiye ngo toka umva imbere. Aha, ndumva. Amakuru yanyu se? Nakurinda muziko, urabaza iki? Aha, ase ubu koko mwanze no kunsuhuza? Tukubaza iki? Hey! Makanya, Makanyaga niso. Gakanyaga iso muri nyoko. Nakwiyamye. Kanigendere ntari. Genda mitambiko kamvuna muhetse. Hano nkaba yarabaza ku muntu wikundanira uri kumwe n'umukunzi. Gahaya ngo wiriwe. Ubundi se cyatubazaga iki? Urambaza se ngenda bizi. Ibitesha umutwe ni nka biriya. Ye. Ha, wahora ni iki? Ewe. Ibintu nka bariya rwose baza bihuruza nka za kanyombya zigize aho ngaho ziraho zirasamye. Mwana we, aha. Ariko rero chérie, reka nkubwire. Yego chérie wanjye. Reka nkubwire rero. Natitaye ngo chérie twakunda twarakundanye bigeze kure. Ariko natitaye ngo uri chérie wanjye. Abona ubukene bwarateye, ni twa 10,000 nakugurije ejo bundi. Ayayayayayay. Utwo 10,000 se? Wagize ngo ako buriya hagera umunsi turi kwa kangahe? Uyu munsi si umunsi, turi kwa gatandatu. Ayayayayayaya. Kwa gatandatu. Buriya unyihanganiye rero. Ku cyumweru ejo nazinduka iwanyu nyakuzaniye. Ariko chérie, uzi ko usetsa. Hanyuma se agatungo kanjye ngiye kugura ejo uri kumva wayazanira sanga? Ngenda kubyukira mu museso nkuzanira amafaranga yawe. Oya. Nahita hano ngaho. Nese urankuramo ipantaro? Ntayo mfite da. Uvuze ngo? Uvuze? Ngo ntawe ugize. Erega ndi kukubwira. Oya, ntabyo mbwira. Ganiza mwana wa mama, wanabaye mbeba ubaranyishe. Ye ngo nkutabare nanjye mu nzibeho. Ariko mwana wa mama, sawa ntari akweshere ubundi tujye tureka ibintu by'amahane. Nuko urumva ejo undi nazayazana. Nta mbabazi. Igihe nayaguhereye nta mbabazi. Umva se ko nyiriya mishinga ngira ngomba gukora. Uzayama ryari? Nakubwiye ngo ejo ikigoroba njye nako mu gitondo ndayazana. Oya, nta bya mu gitondo. Ndashaka ubu ngubu. Ndayashaka, ndakeneye. Nk'ubu ngubu Imana yakohereje umwamarika akakunkubitira urushyi, ubundi ndagukunze ndeba hehe? Chérie, nako amafaranga yawe ndayaguheye. Urayama ryari? Ejo. Ryari? Ejo ni izina ry'Imana akoze chérie, no akoze chérie, wambabariye ko Imana umutsi w'ikibuno arawica. Wongere. Chérie, ubundi Arantiza muratabara. Wongere. Niwe Makanya. Ese sha Urabaza iki hano? Wabaye iki se? Hereza. Reka mbonabare. Reka kunsakuriza nanjye ahubwo ndiye n'ikindi man. Mwana unaye mugabo nk'ugwinara ariko ntaribisha Imana irakaguhenyoko, ariko mana we chérie, no Imana amafaranga yawe nzayaguha. Nuyanyereka. Basi na kimwe cya kabiri. Baturage bo mu mudugudu wa Munyonyo, murantabare baranyishe we. I want problems always. God yewe mukobwa, have mercy yewe upon us. mukobwa. Mukobwa ukora iki? Nabara baranyishe. Njye nari nzi ko Urashashe, gukina filime. urashashe. Umva yamukora iki aho usiga utitse umuntu? Ese gukubita umuhungu mu muhanda. Ariko yani uragira ngo nanza. Umva yani uramukijije ariko nawe ngiye gushwishwagura. Umva makanyagawe ko nkukijije wowe waje ukantabara. Ye ngo ngutabare ahubwo urakoze kunyiza nibashake bakwice. We kiriya gikobwa ndagicitse we. Ubwo rero uzi ngo urancitse. Hey! Aye, meet me.